Mr Black. Nanone uyu ni uwundi munsi tugarutse ikindi cyumweru. Sasa rero uyu munsi tujya kuganira n'uwo bita Danny Vumbi, ariko mu kubaza Danny Vumbi tujye kumubaza kuri uyu muntu Danny Vumbi. Danny Vumbi rero sasa udufite amakuru yimbitse kuri Jay Polly. Ayo makuru ni ayahe? Ahabwa gisoma akubita ku munwa ubundi agahita agotomera. Jay Polly akiva muri gereza hari igitaramo bari bateganyije cyo kumwakira, akigerayo yahise yikubita hasi kubera kunywa akantu. Danny Vumbi ndabizi neza wari uriyo, abari bari aho ngaho babwiye ngo iki? Ngo uyu nguyu bagenzi banjye umusinzi ariko n'uwacu, uriya n'uwacu yaraborewe ariko n'uwacu. Mwahise mumufata mumukura kuri stage rero kuko yaramaze kwikubita hasi. Mukimutengase yatangiye kugera yivuga ibigwi. Ngewe Kabaka Danny Vumbi wahise umubwira ngo iki? Burya kwirizariza n'uburyarya, naho abikuzakuza barabizira. Shira ubwenge ku gihe iyi si si so wanyu. Rwose Danny Vumbi rwose nsengira ikibazo gitunguranye, aka kanya hahise hasohoka akavideo rwose nuza Gitwaza arimo aravuga ngo uzane tempo ashaka kuyivamo rwose, ngo afite ubwenge igihugu butandukanye ndetse ngo afite n'amacashes menshi cyane, ni ukuvuga ngo n'icyamutunga rwose ntabwo yakibura aramutse avuye muri Zion Temple. Ndamutse mubuze rero kandi yaradusezeranyije ijuru ngo abantu basengera muri Zion Temple byaba ari ikibazo. Danny Vumbi wamba udusabiye koko, nuramuka umudusabiye rwose ndanaguhereza n'igihembo. Ugiye twasigarana nande, ugiye ataririmburwa tubonye, reba nawe aho twari tumaze kugera, inkoni izamba rwose ntabwo ari ukukugo. Bigenda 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 ubu nibwo tugushaka. Oh my God! Danny Vumbi kubw'inama utugira rwose igihembo uragitwaye, ubyakiriye uti? Nibyo mbonye igitego cy'insinzi ku munota wa nyuma, nibyo nsinzi ikizamini cyananiye abagabo kigasiba abandi. Danny Vumbi ngaka gaseke rero karimo impano utsindiye kuri uyu munsi, ariko hatazagira umuntu uzabibwira, ni ibanga, aka gaseke ni ibanga. Akira rwose Danny Vumbi, ibintu uzabyibuka koko? Ntawe nzabibwira. Umugabo nyabagira ibanga, gaseke kawe nijye wakabonye, ntugira ugushidikanya ntabusa naboneze kuguha rubanda. N'impamo ntawe iturize ukomeze umfate neza, kuko kuva kera ufite imico myiza, nanjye nzakubera umwana mwiza, ntawe nzabibwira. Ya nangahe rero dusoreje tuvugane yacu uyu munsi, twari turi kuganira na Danny Vumbi. Danny Vumbi koko nkomeza kukwibutsa rwose nzagufata neza nk'uko ubinsabye. Ya wibuke gukora subscribe niba wakunze iyi video, niba ushaka izindi video zindi nyinshi cyane ukore subscribe, wibuke gukora like, ukore na share nyinshi cyane, kandi niba mukomeza kureba izi video zacu ujye wandikaho munsi igitekerezo cyawe, niba ubona video hari akantu kaburamo ukandikemo, cyane cyane kuko tuba dushaka amakosa menshi cyane kugira ngo ubutaha tugire gute, tugire ibyo twiyunguraho nyine tu ari mwebwe mubitubwiye. Murakoze rero, yari Ubugeni ndetse kuri kamera hariho na Sudin, turi kumwe naho utaha. Ciao ciao.